wampaye amahirwe nzamara ubuzima bwose nkwereka ko ngukunda aya aya wampaye amahirwe nzamara ubuzima bwose nkwereka ko ngukunda urutagira uburyarya aya aya ya wanyeretse urukundo mpita mbona kunkunda guhakana kunkunda sinabikora byaba ari ukwijijisha sinabona imitomangutera yavuga urwo ngukunda sinabona amagambo nkubwira yavuga uriwe uru rugero rwiza rwo gukundwa wampaye impamvu nziza yo gukunda iyo iyo wampaye amahirwe nzafata ubuzima bwose nkwereka ko ngukunda aya aya wampaye amahirwe nzamara ubuzima bwose nkwereka ko ngukunda urutagira uburyarya aya aya ya n'amahirwe narahiriwe umugisha nagize dore ni wowe Imana irabyemeye iki ni igihango imbere Imana n'abantu umugisha mbonye n'amahirwe uko nabivugaga uru rugero rwiza rwo gukundwa wampaye impamvu nziza yo gukunda iyo iyo wampaye amahirwe nzafata ubuzima bwose nkwereka ko ngukunda aya aya wampaye amahirwe nzamara ubuzima bwose nkwereka ko ngukunda urutagira uburyarya aya aya.